Isezerano rya kera, igitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe Kuva. Igice cyawo ni cya 25, umurongo wawo ni uwa 35. Aragira ati: ikibumba bumbye kibe munsi y'amashami abiri acuramye nacyo, n'ikindi kibe munsi y'andi mashami abiri acuramye nacyo, n'ikindi kibe munsi y'andi mashami abiri acuramye nacyo. Uko amashami ashamitse kuri icyo gitere kuko ari atandatu.